ishoboka nyine rya tsinda rya musanzwe mumenyereye ni Blaise ni Colombe ndetse na Tesi mumeze gute ba uhororo musi wa Colombe no ya musirikare afonse ngo bimeze adiye tabuma eh no musa ngo ndi gusuhuze COVID-19 yasaze ikisi bimeze bite so batangiye kunyeka za byatari no musi se ni ryaduka cyangwa ni yambitse yoye yego aha reka twute cyane rero mubwire ko ari umunsi wo kwa kane umunsi ubundi abari umunsi twinjiza muri weekend aha ndi twa dufite amakuru ariko cyane cyane ugasanga turi no muri ngo za old school ngira hamwe nabonye dutangira wabonye Ryden na hamwe na Chameleonaire Paula Deanda indirimbo zakomeje zibagusha neza reka rero twibutse cyane mwibutsa ko uno musi dufite umwe mu bantu bagiye muri The Voice mwica twakwita Voice of Africa cyangwa se bira bintu babyita gute The Voice cyangwa se namwe mu marushanwa abantu bafite n'amajwi meza ndetse banaririmba dore gusanga ari umukobwa w'umunyarwanda kazi ukiri mutoya na umuntu utamubona gasare yitwa Ahiel Ways umukobwa rero ufite n'ibikorwa byinshi tugiye no kugarukaho mu gihe kingana nk'iminota nka 40 yose tumurebaho nyine wenyine na undi muntu turebyeho reka twihute cyane duhite tugaruka na n'umutumirwa wacu uno munsi Tesi uno munsi nta bibazo mumva bare muri kuri umukobwa ririmbe urikumva numva ahantu muziki wacu Tesi nta kibazo kandi turi kubivuga ko impano nshasha si kuzamuka babyime anyway happy birthday kuri muyango abantu bose bagize anniversaire ko ari we wenyine oya abantu bose bagize bidi ko ari we wenyine uyifurije so far ko ni inshuti yanjye kimenyi so okay ndoro ni inshuti yanjye muyango so urumva rero ni we mbyifurije arabandi ba star ufite bafite ba oya ntabo eh to turi kuba star no hari n'abandi bayigize hari n'abandi bayigize kandi ntiyigeze ubivuga nka Riderman yarayigize ntiwabivuga I'm going to go to the house. Hey. Ibiti on TV ni the play che. Alright, turamubona umukobwa umwe mu bakobwa bapfuye bafite imyaka mikeya anga akaba ari Alia yavugaga ngo try again na ni video nziza cyane yagaragaye mu muri bita Jet Li. Aba ari abatipe batamuzi nka baba bakorombe bari batoya. Na Ariel ntago ya mume. Ariel Merci. Freshest. Tipe c'est comme on a des siens, ça t'a pas vana amaso ba. Ni kope. Ni kope ya hata. Ni connecte cyane. Ara aratangira none ba Ariel akamwereke. Mutubwira amazina. Okay. Ba twitangira mu buryo bwawe bwa gihanzi. Tubikore. No tipe twereke kina shoboye noneho nituba kukimenya no dufite tuza twifuza. Kanegere neza. Uko bwanje wa kane. Yo kugenda. Umvati zirikana yuko isi yacu yameza menyo ibyo tubona ubu sibyo bya kera biraturya mano twarumiwe zirikana gusa iryo banga ry'umukunzi wihanga n'ubabazwe no kumutegereza we mama twabashaka kuku ry'umutima intambwe umaze gutera nibwo butwari ibyo hanza birimo kuzamba n'amahoro arimo iyi si irashaje turwana intambara z'uburyo bwinshi ku bwa nyagasani tuzazitsinda zirikana gusa iryo banga ry'umukunzi wihanga n'ubabazwe no kumutegereza we mama twabashaka kuku ry'umutima
intambwe umaze gutera nibwo butwa twarizirikana gusa iryo wanga ry'umukunzi wihanga n'ubabazwe no kumutegereza we mama twabashaka kuku ry'umutima intambwe umaze gutera nibwo butwa utwari wamubonye Ariel Ways umwe mu bakobwa twifitiye hano mu Rwanda nababwiye ko impano nshyashya dufite igiye kurenga umuntu kizarenga umufana ibi bintu njye mba mbibona depression yari mfite kubera coronis ishira merci beaucoup monsieur fresh amazina njye ndamuzi mwana Navastare les gars. Ariel reka twishimire kumwakira kuri uno mugoroba ni umwe mu bantu bazamuye ibendera ry'u Rwanda ndetse no kugeza n'ubu nkeka ko bigiye gufata indi ntera Ariel umuziki wawe waje gute bigitangira uvuge ngo ibana wenda nari kuko aracyari na muto n'ubu wabona ko afite muri Sunday school ejo Ariel reka twitangire So natangiye kuririmba mfite imyaka ine mu rugo batangiye kubona impano yanjye gutyo niba byamagana barabikunda baranshyigikira nagombaga kwiga amashuri asanzwe narayize ndangije tronc commun bwo numvise iryo shuri rya muzika rihari mukuru wanjye ndanamushima cyane kuba yaramfashije niwe wabigiyemo kugira ngo umuntu uko njya kwiga ku Nyundo so ya nagiye kwiga ku Nyundo imyaka itatu mbana ibintu byinshi cyane byinshi byajya bifasha bike no kumfasha kugeza n'iki gihe so ya nuko navuga urugendo rwanjye urugendo rwa muzika rwatangiye ku myaka ine uririmba no mu makorali ariko naririmbyemo gato cyane muri korali ubwo ndi umukatolike niho nakozemo gato ariko ubu umukatolike biragoye ntabwo ari bamwe batangire muri korali muri worship team Skari yagiye turi kureba kubera ko njyewe wenda ibigwi ndabizi hari videos nagiye mbona ariko abanyarwanda bakeneye kumenya ikintu basigiye ibyajwi byawe se wenda ntabwo nta kintu nyine kiri gifatika wavuga ngo wasizeyo gusa personalite yawe ibitaramo ko twaraperformingaga mu bitaramo bitandukanye tugaserukira ikigo tukajya mu matine ya muri presidence hehe so ya navuga ko ari ibyo ngibyo ubu kugeza ubu wenda tutaraza ku muziki professional umaze gufata indi ntera ibyo kujya muri The Voice Africa igitekerezo cyaje gute dore ko abantu benshi bashobora kubona itsinda riririmba wenda uri bunatubwira itsinda ryawe ho gatoya uburyo narigezemo kuko njye ntabwo nzi ritangira uratangiye uhise ujyamo nyuma y'iminsi abantu bakubonye basubira umwana w'umunyarwanda kazi agezemo hariya gute byagenze gute ko mu Rwanda wenda abantu bari bakuzi bitabiri bitaramo barakuzi ariko kujya muri iriya rushanwa ni ibintu navuga ko byabaye nk'amahirwe kuri njye kuko ntabwo nari mbizi y'ikintu na kimwe kabisa nta kintu na kimwe usibye kubibona kuri YouTube so nari ndi mu rugo mbona umuntu aranyandikiye ambwira ngo mwohereze numero mwohereze video pluto yanjye ndi kuririmba gusa nyine ambwira n'iryo rushanwa numva ntabwo biri clear kuko yabimbwiye ari muri rush uvuga ati uyu ni umwesikoti ndavuga uyu ni umwesikoti ibyo aribyo byose nyine mbigenza gake ngera aho ndavuga se bitwaye iki reka muhe video ndebe uko bimugenda ndayimuha hashize igihe byari bagiranye byageze aho ndanavuga dore nta kinigeze ambwira byo aribyo byose byari iby'ukwezi n'ibiki hashize igihe mbona kuri email banyabampaye email imbwira ko natsinze
aho niho natangiye kubona ko biri sérieux tupa byari umwaka ushize muri 2019 iri kurangira gutyo so mbibona gutyo dutangiye gupanga kugenda ariko habaho iriya cya kibazo cyabaye muri South Africa xenophobia ya biba birasubitswe kugenda kwacu barabipostponinga babishyira muri 2020 rero mu kujyayo byari rush urumva iyo bapanze ikintu kigomba kuba I'm going to go to the house. Oya narabibonye mu ba coach twagiye twakoranye narabibonye ko baciye bugufi kabisa ndavuga ntacyo ndi cyo kubyo nazamura kamere rero icyo nicyo kintu nigiyeyo uca bugufi niga kubundiwe sinchake kwigana undi muntu bya nabyo birakonta kuko nabyo bijyana no mu miririmbire y'umuntu iyo uririmba nkawe umuntu kumva abasha kumva ngo uyu ni arrière Joachim abasha kubitandukanya so ikindi kintu ni ugukora cyane no kudacika intege ubona wenda ntabo change iri kubaho mu buzima busanzwe byawe bwawe financially cyangwa se mu bundi buryo icya mbere ni ugukomeza ugakora cyane ugakunda n'ibyo ukora kuko iyo ukoze ikintu ugikunda uragikora non-stop nakurekera aho ngo nuko ntacyo twabonyemo so urakomeza ukagikora kuko ugikunda igihe kiragera kikavamo inyungu tu wenda nakoje njyenyine nuko ari njye naba interested oya I'm so interested ariko nta yitwa DJ Colombe DJ Colombe niwe mudici wa mbere nawe wagiye mu marushanwa y'abadici ya ubu yabashyize basigaye Kigali umva ikindi igisenyi niwe kukanyika mu muri seven fiswe Symphony band, nibyo tsinda nayinjiyemo ndangije amashuri muri 2018. Ako gahunda zo kujyamo zaje turi mu mpera z'umwaka turi gukora exeta turasoza amashuri. Ya nicyo gihe nagiyemo kuko bari inshuti zanjye no mu buzima busanzwe so nta cyagoranye twaruzuzanyaga kuko nicyo kintu cya mbere kimataranga muri symphony kugira ngo ube urimo bisaba kuba twumvikana uko nkwiyumvamo uko abana badahari Etienne niyo ntezeho niko ni band leader wacu double bass Frank Mugisha Frank acuranga bass akazana Joachim acuranga electronic guitar cyangwa se acoustic guitar zose arazicuranga akazana Irakora Fabrice niwe ucuranga ingoma akazana Adolf uririmba ufasha kuririmba hanyuma wenda uri muri team y'abahungu gusa how does it feel gukorana n'abahungu gusa yeah okay cyambere I feel safe I feel protected kuko nk'iyo dukoze nk'ahantu hari ama risque menshi ari abasinzi benshi urumva mba numva ni protected ikindi mba numva ndi umunyamahirwe kuba ndi gukorana nabo kuba ari njye bahisemo mu bantu bose twiganaga twakoranaga sorry nyine binyereka ko ndi umunyamahirwe ngomba no gukora cyane nagomba gupfusha ubusa ayo mahirwe nagize wagize amahirwe wenda yo kuba warakuze abantu bagushyigikira mama famiye n'abandi bose muvukana nihe message wahereza ababyeyi ba discouraging abana babo kuba bakora ibintu nk'ibi uri gukora message nabaha nukureka abana bagakora ibibarimo kuko hari igihe ujyana umuntu umwana cyangwa se mu bintu adashaka nkanjye buriya iyo njya kwiga ibindi bintu ntabwo nari kuzabishobora simubeshye nukuri ndashima n'imana kuba ntagiye kwiga muri musique ntabwo nataye umwanya wanjye niko nabivuga rero abo ba discouraging abana babo kujya kwiga music cyangwa se ibindi bintu byabo bakunda bagomba kubareka bakajya kubyiga kuko nibyo bifite agaciro nowadays sinzi uko wabibona gusa iyi generation hari kujyaho ibintu bya art cyane WDA niri imbere cyane yego so
bagomba ahubwo kuba supportinga bakababa hafi kuko ukubuza umuntu iki ukubuza umwana ikintu niko ahubwo ashaka kugikora cyane sinzi ko bigaragara ariko njye niko nagiye mbibona gusa bagomba kumusupportinga bakamufasha kuko ni inzozi ze n'ubuzima bwe ntabwo bagomba kunyura mu nzira ababyeyi banyuzemo that's why bagomba kumushyigikira bakamureka agakora ibintu akunda yego ya uyu munsi wa none ufite amahirwe yo kuba waririmbira ahantu henshi kandi hari abantu bakomeye uramutse ugize amahirwe yo guhura na Jeannette Kagame mukaganira gutya bakakubwira ngo muririmbire indirimbo imwe ukunda wamuririmbira iyo ndirimbo Jeannette Kagame indirimbo akunda cyo kuba nyizi ariko nago ndishyo namuririmbira iyo ndirimbo mugabo wanjye mugabo nkunda numvise ngo arayikunda so niyo namuririmbira ah okay ya ndumva njye mfite ibibazo byinshi byo kukubaza koze uracyari mutoya ya kandi mu byukuri ntago nyimubaza nta nibirenze rega ndayivuga oya nta nibirenze mukomeze mukomange kuri rimbo baza reka dukomereze ahiyera duhite twihuta nyuma y'uko uvuye hanze uyanze wasebije u rwanda turakurarizamuigiza amahirwe wenda ugavuyeyo neza xenophobia yafashe abantu benshi hari abatipe baparaso babo mu bugande barafashwe ariko irushanwa hari ubwo rirarangira ra ntabwo rirarangira riracyakomeza icyiciro cya mbere aha hari project iherutse gusohoka njyewe ndi kuyumva ariko sinkamenya ibyo ari byo ariko nyuma mbona izina ryawe wenda kugira twihute reka tuyirebeho duhite tugaruka tuyivuga n'uruhu birango umuntu witwa tuyicano ni mu sisi ibyo anatumeza niba koko ari na gahunda wenda yura mu ngo kuri Mars wenda niba uza gutwara yaba abakorombe bose babarekere ko ngiye gushaka ko kuri Mars bigenze reka tuyivuga akara karirimbo mwakise gute mwagakorera yitwa The Boy from Mars indirimbo nakoranye n'umuproducer witwa Jampa Kelu nundi witwa Karazu muri Indonesia. Ya okay. Reka turebe akarimbo bakise ngo The Boy from Mars. None tujye tugaruka twite cyane. Ni Biti on TV ni The Plan ni Blessed Stacy alongside my brother DJ Colomb, Jeff Trezor. Akarimbo keza cyane na utakumva ngasare cyangwa se na n'umunyu n'umuzungu umunyamahanga yumva ishino ndirimbo yakumva ari mitandukaniro. Reka twihute cyane. Wambwiye ni Jampa Kilu. Kilu. Na Karazu. Kalazu nawe na Hillways. Aha. Umunyarwanda ninde umunyamahanga ninde? Kuko yabasinya. Na za ways. Abanyarwanda. Abanyarwanda ni babiri, Jampa Kilu ni producer. Ni umunyarwanda, Karazu niwe muri Indonesia. Nanjye ni umunyarwanda kazi. Abanyarwanda babiri. Uyu mutipe reka tumugaruke. Producer wabahuje ni umunyarwanda. Urumva njyewe niwe wampaye iyo beat ariko urumva nawe yamugezeho ivuye kuri Karazu. Karazu niwe wari ukora remix y'indirimbo y'umuhanzi yitwa Alan Walker ukora iriya njyana EDM ya ari kuyikora ayimuha just as to share ideas amuha ide yo gushaka umuririmbyi wo mu Rwanda uririmbamo nko nkuko nayo baje kumwitamo nacyo twe tuzakomeza tuyikine abanyarwandaishyemo kugira ngo mumenye ko ejo Friday murabizi ni umuziki mwinshi amagambo aba ari make ejo tuba dufite amasaha menshi rero turagutumira mu gitaramo cyo kuwa gatanu wenda by next week cyangwa turakomeza ufite umwanya mukazana n'abasore bawe bakwiye umusore uzanye undi buriya nawe afite amakuru menshi hari agakava nabonye mbona ni sawa cyane icyorezo cyatumye ni na ngombwa ya abanyarwanda bagume bari protected bamenya ahantu amakuru ari kugana so bumva rero muri hangana gusa tutagiye kure kuba uri muri symphony band ukaba ari wowe uri on top maze bigiye gitoya wenda sinzi igihe batangira ariko ushemeje ubundi ariko ubu nzi ko n'abahanga actually njya ndeba kenshi no mu bitaramo byinshi bagiye mu byabo ariko ni wowe uri kuzenguruka media houses zose zo mu Rwanda so ufite nayo experience maze kumenya urabifatanya ute na ya audience wa kwe South Africa ndetse na kwa kwicisha bugufi wabonye wenda nta kindi kirenze njye nakora gusa I just have to be myself still nkuko nabivuze
ni njyewe ntabwo nzahindura uwo ndiwe ngo kubera ibintu ntazi gusa ni uku nguku ikindi symphony band kuba nyirimo ni inkunga ikomeye cyane kuri njye uri bo cyane baramfasha cyane kuko n'izindi ndirimbo zacu zigiye kujya zisohoka izajya zikorerwa iwacu muri symphony rero ya biri kudufasha twese ku giti cya buri wese muri symphony band ni ishema cyane kuba ndahangaha mpagarariye symphony no mu iyo ndirimbo featuring nagiranye n'abo producer nari mpagarariye symphony band so ya ndumva ari icyo kintu navuga audience yo nta ni ha difference irimo nko kwifatanya icyambere ni ukubaha ibintu byiza kandi I hope ko iyi kintu ari cyiza abantu baracyumva kandi baka appreciate ingano ndi no kugenda mbibona gake gake mu DM zanjye mu message asanzwe so yeah I'm really grateful. Reka tugaruke ku mugabo uri iruhande rwawe agira ikintu nawe mumave mitsinda c'est pour d'avoir l'étape eh ni ko bibese arahinda yavuze ira gukurikira muziki kinasaba abanyarwanda sinzi kugira ngo tunasoze yakoze kintu nasoze nta shari and murabacha ako ndabasaba yuko nyine ibyo bakunda symphony tari badukurikirane ba ari kuri YouTube channel yacu bakore subscribe bagiye kuri Instagram symphony rwa aba tuvuye mu gihe dufite ibintu byinshi cyane bigiye kuza. You guys need to come back on Friday. Muradufunyikiye. Kabisa. Ni ukuri. Nta kindi kintu twakora ariko umwanya. Nta mwanzi w'ibyishimo nyine. Nk'umwanya. Ahubwo exactly. Gusa niba mwemeye ubutumire bwacu any Friday gusa muhora n'akazi kwa gatanu akenshi kari hese iyi coronavirus turakorera si no corona ko ya ishe mu bihe byiza oya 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 na ko ariko umunyarwanda avuze ngo akabije se kwa nkakeza ukunda ngo uca ku posting ibintu bigaragaza wenda abantu ari ubuti kwa posting ze kare ngo abantu bose bari muri zone quarantine ngo baramutse babaye zombies nyuma y'ukwiza kwa ariko ubwo ngo abimeze ariko biseka nk'ari byiza kandi turabangamye actually kandi mu kineza bakiri na manga symphony mu nakarabe cyakwa kuri challenge so sipo karabe mu twere cyo cyo gato gato challenge aho kame kame reka tubashimire cyane rwo kwa nakoze cyane urume na kintu se wenda cyangwa sa nyuma yaha turaganira nakina mubaza wasubije okay aracyari umwana ntabwo yajya kujya singo n'umustar tesi nakina se turabakunda natwe nuko alright reka tubashimire byari byiza kubana n'aba bastar bacu kuva muri symphony band hari Ariel hari umusore ambwiye Joakim bite Joakim. Hasilinye. Turi kumwe ku munsi wejo ku isaha y'isaha yine n'ukuvuga saa yine tuba turi hano na ejo na coronavirus nta muntu izaba yatwaye muri twebwe. Tuzatangira saa yine umuziki mwinshi DJ Colombe Blaise ndetse na Tessie ndetse n'abatumirwa bacu twaba tumiye ariko nibaboneka ni amahirwe n'ejo twataramana kuko ntabwo twe twafata izindi gahunda. Ino minsi nta plan nyinshi dufite so ejo turabasabye mubonetse. You're most welcome. Turi kumwe ku munsi wejo saa yine Jeff.